Uyu munsi nanjye naje gutaramira Ivan. Ivan naramurebaga nkabona ni murumuna wanjye neza, kuko akenshi bagiye kugenda bajyaga bavuga ngo turasa. Umunsi umwe agitangira music duhurira kwa Bob ariko bwa mbere tubonanye atari kopi ziko dusa nanjye ndamureba ndavuga nti turasa. Yaduhaye ibyishimo, yaradutaramiye turishima, natwe ntabwo twamusezera, dufite intimba, natwe ni ukumugaragariza ko ibyo yadusigiye, ubutumwa bwiza yadusigiye, urukundo tugomba kubugumana. Thank you.
ni Yesu aya mahoro mu mbonana ni Yesu na nicyo nakwishoboza atari Yesu ahubwo mbone ushima Imana niyo yabikoze ukunda gusabana no guca bugufi
utera ubwenge ku buryo aho yabaga ari hose nta rungu yavukiye igikondo kwa 27 mata 1995 mu muryango w'abantu bakunda umuzika